uzi igihe nabayeho uriya mugore yarananiye yararutaye yaratorongeye nsigaye nicara nkibaza ntese noneho ndabigirana muzi ko nageze mu gihe cyo kwicara nkumva nkwiye kuba nashaka undi mugore nkumva nazana none se niba nari mfite umugore akaba tarabaga mu rugo wabonye umwana w'uruhinja yari yaratanye mu rugo urumva nta mfasha abere naki nariyemeje guhita njya gukamisha kubera umugore utahaba ndagira ngo mbabwire abantu badukurikiye niba hari umuryango usigaye ari muzima mu wacu umuryango wacu wabaye intangarugero abaturanyi bose basigaye baza ngo bagiye kureba umuryango muzima ngo bagiye kureba umuryango wo kwitaho mbese abantu bose barahuruye nizere ko umeze neza aho dukurikirana uri mu bice bigiye bitandukanye hirya no hino mu gihugu mu majyepfo majyaruguru burasirazuba ndetse n'iburengerazuba ukoze subscribe nagushimira cyane kandi nawe utarayikora iyo ni umwanya kugira ngo uyikore ujye ubasha gukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye basuza mwese mudukurikirana umunsi ku munsi uri mu gihugu cy'u Burundi abarundi bakunda kudukurikirana bya danje ndabizi muratwemera cyane n'abadiaspora mwese muri rusange mudukurikirana ndabemera cyane kandi imana ikomeze kuturebana icyoroshye wowe udukurikira uri mu ngendo zigiye zitandukanye uri mu modoka uri kugenda nkubwira nti urugendo rwiza cyangwa bon voyage ugende neza akazi uri gukora kaguhire imana ikomeze kukureba icyoroshye kandi ibyo ukora biguhire uyu munsi nimba utameze neza wihangane ejo bizagenda neza nkubwira nti ngewe ntema nkokora ni bucece mu gace nk'uko bisanzwe ngenda mbagezaho amakuru agiye atandukanye kanyo salamu mwenye kanyombya hano okay reka nze nganirize umuntu ahangaha ngiye kuba nganiriza murabizi ntema nkokora kanyo wanyote abantu kanyombya atakuriruka kanyo nyamura buri arukaze ari kurya inyama eh musi pita beze bit meze fresh meze neza nta kibazo wihangane ngusanze ku meza menye kuri aha nganda vuga ntikanze nkuganirize njye urabizi gahunda ni yandi gihe ntema nkokora kandi nibucece mu gace ehwa umeze ute se ikintu nyamakuru ndabiryoshyera meze fresh kabisa aryoshye sinzi nimba kanyombya wamubonye kanyombya ahubwo se kanyombya ko ntamenya kanyombya ni umushi ateye ubwo ko ntamenya afite ikibazo cyiwe ni uko ataboneka ku gihe igihe cy'ibiryo araboneka ariko ikindi gihe cyo kuganira akagenda neze nk'ubu inyama wajyaho nimbwa yibyishye iyo nyama iyo umenya iyo uba wabonye ukuntu yaje akayikura hano araje ahita ashikuza iki giti ateraho n'intoki nta no gukaraba intoki ateraho intoki ahita atangira kuraha yirukanka ariko muje kutuganiriza njye mbonye mwinjira iyo nkubonye nsigaye menya ibyawe niba bikugenza n'ejo bundi barambwiye ngo uherutse iwanjye ntahari waravuganye kuri telefone urabizi ariko buriya buriya nari nzi kumbeshya ntabwo nari nzi ko wageze iwanjye koko njyewe ikintu ntunze ni umunwa kandi ni amakuru ni umunwa ndetse n'amakuru ngo ikintu cya mbere ni amakuru reka nzi totore neza wenda kanyombya buriya ashobora kugaruka niyanagaruka bazasanga iziteguye neze ko nabonye ntazi bye urumva nyine hari igihe umuntu ari mu rugo gatoya hano mpabonye abahanzi bose mpabonye ririji mpabonye kanyombya mpabonye n'abandi basitari bagiye batandukanye ariko hano umuntu mpabonye n'uwo muhungu bita tibrese tibrese nanone kanyo dore inyama ngizi n'umubone garuka urye nta kibazo atinya kamera kwa pita kidakama gura ni boro ya kamera amakamera pita nubwo uri kurya nyine wihangane turajya tuganira nyine uri kurya nta ribi bimeze bite turaho turashima imana waranabyibushye cyagiye nabonaga rwose ndabona hari ikintu cyongereye ntabyibuhase mbabwire kiro nsigaye nsimbuka nk'abandi bagabo nkaza nkafata agafanta urabizi sinjya mu nzoga nkafata n'iki giti iyi mbwa y'igitureba niyo nimbwa y'igiti nimbwa y'igiti buriya keretse cyayikwereka neza cyari cyayishyira mu menyo yawe naho se niko nduzi nta kandi kandi rugamba dirimu tivi ndamusuhuza ndaguhaka ndamubonye nawe hano fata kano umve iki giti ukuntu kiba kimeze umve twakoze urumva warya inyama nk'iyo ngiyo ukabura kubyibuha se wamugane nibyo rero bindiho nibyo biri kumbaho noneho wabigereka ku mahoro umuntu afite wabigereka ku mutekano umuntu afite bigahita biba amahwi amahoro ashingiye gukira kuko mu minsi ishize nzi neza yuko utari umeze neza ufite agahinda n'umujinya ndetse n'akababaro ariko iwanjye
Nawe ariko iwanjurije rugumbaza ngo amahora ashingiye kuki? Uzi gihe nabayeho uriya mugore yarananiye yararutaye yaratorongeye nsigaye nicara nkibaza ntese noneho ndabigirane. Muzi ko nageze mu gihe cyo kwicara nkumva nkwiye kuba nashaka undi. Undi mugore? Umva nazana none se niba nari mfite umugore akaba atarabaga mu rugo wabonye umwana w'uruhinja yaratanye mu rugo. Urumva nta mfasha bere naki nariyemeje guhita njya gukamisha kubera umugore utahaba. Ariko reka nkubwire. Ako byarahindutse. Reka nkubwire. Ni byiza gushima Imana. Ariko gashimira n'umuntu wakoze neza. Gushimira umuntu wakoze neza nicyo kintu cy'ambere. Nayo kiro so akora muri mumvangira. Bihangare tuganire urabizi gye. Ukora mutima mubi. Nese ni wowe nyihamagara urambwa ati ngure nje gukwereka amahano. Ibyambayeho nze nje kubikwereka. Urashimira Imana na nuri ya mugabo. Hebe kaga ngo kayo ko karyinyama. Cyasha nawe ngo kunyamasha. Kameramani. Asha ngo kunyama. Bakunda kujya inyuma. Kameramani yitwa Rora. Ako ni numushiko. Kuri umu kameramani ukawutinya kamera ngo tuzakugira gute. None bakunda kujya inyuma aba kameramani niko babaye akunda kujya inyuma kamera. Uzi impamvu se? Aba kameramani ni abanyamatiko. Abanyamatiko bakunda bwombo. Bakunda bwombo bwombo. Iyi nyama rero impamvu ituma bayita igiti. Ni ikomeye. Yose ntiwamenye by'igiti. Ubundi igiti byakimenya wagikubiswe. Ibyo kurwana iyo bijemo biba byabaye ibindi. Kurwana byo kubitwa ngo wagahonda gure. Ntibwo ni ukurwana byo kugutsibura kuryinyo. Peter, duherukana ku murongo wa telefone turi kuvugana, twaje mu rugo rwawe dusanga udahari, tuvugana n'umugore wawe ariko dusanga ibintu bimeze neza nta kibazo. None magingo ayangaye ukuntu bihagaze. Noneho tugize amahirwe yo kugira ngo tuganire nawe turihuriye wowe duhe umurongo w'urugo ukuntu bihagaze nyine. Ubundi iyo ubaza umugabo ko bihagaze ubanza kureba uko usanze ahagaze. Ikintu kikwereka uko umugabo ahagaze ni ibingibi. Ntabwo ari bya bindi by'abagabo bibeta abagore babo. Oya. Umugore wanjye kwereka nkwereke. Njoni nzagutumira turi kumwe nawe. Ako ikindi mbaze nkubaze wa muganga wamuhaye yanka. Kero. Ahubwo urayimaze. Ntabwo ari we gusa. Kumugurira nitumara kugira ndamugurira kamwe. Naje kumenya ko nabakurikiye Sawasawa TV bari kurabya indimi. Sawasawa show. Harimo bararabya indimi buriya byacu. Mwihangane. Buri wese agira uwe munsi. Kandi ubundi abakire ntibaprofita weekend. Nawe cya tanu cyawe cyakugeza ku nganji. Ukanywerayo. Kunganje ni heza. Kunganje ni heza. Wese ntabwo ujya wasanga. Umva n'abastari bose. Noneho dore. Hari ibinyamakuru bigiye bitandukanye, hari n'abasitari bagiye batandukanye. Reba Lil-G w'umuhanzi arahari, Kanyombya arahari, urebe Dream TV irahari, ibinyamakuru bigiye bitandukanye. T-Blaze na none, Peter reka naza gutesha na Peti no kunywera Fata. Bitinda kuri abantu bose kuko mu nganje nta n'umwe utahagera. Ntabwo rero nzi byakugenzaga ibyo ari byo, ntabwo ari amaguru se. Njye nagenzwa n'amaguru ariko nkagenzwa n'amakuru. Byose byanjye nagenzwa nabyo. Ubundi amaguru agendesha ku makuru. Muri iyi minsi bihagaze bite? Duherukana njye nawe duherukana amaso ku maso, uri mu isura itari nziza, ufite isura itari nziza bitewe ntuza yawe itari nziza bitewe n'uko umugore wawe yari yaguciye inyuma. Duherukana hariya wowe amaso ku maso, ariko ndabona umeze neza, niwe mpamvu nakubwiye ngo warabyibuye. Kimwe mu bintu nakubwira ubwo duherukana cya gihe. Niba yuka neza yuka ko nakubaje ngo ese wowe umbaze be basi wowe wigeze uzanaho umugore wararongoye. Barambwiye uti nturarongora. Ndavuga ni kuba utararongora rero ntabwo wamenya agahinda umugabo agira iyo umugore yamuciye inyuma cyangwa iyo umugabo yamuciye inyuma, kuko bose barabikora. Urumva agahinda rero kaba iyo byabayeho kuri iki ni ka kandi nari mfite. Ubona ko nubwo nari nambaye ikositime ariko ntabwo yari mfite inzu.
kubera ko imbere nayo inyambaye kugira ngo nkinge umubiri inyuma ariko imbere biri kurwanira hari icya kabiri nta n'utunyamatwa ariho nari narashizemo ntambaraga ikoti kujya ubyibura mbashe gukavaringa abantu baragaze igiti ndabona zari uyu munsi urabona ko nta kibazo rwose ranakomeze neza icyo nagira ngo ronkubwire izi ni inyungu z'imibereho myiza umfite mu rugo umunsi wa none mfite imibereho myiza umunsi wa none umugore turi kuganira amahoro umwana wacu ubu uzamureba none nuko nasigangana hakana none uko ariko nka kugihe kuburyo urabona ubona umwana ukabona koko niwe none uyo igikuri arimo aravumbuka ni bya bindi hari umuturanye mwegeza kumwe ngo uyu mwana ngo ukameze nkaza ngo koze frizone ahubwa ni nkwiyame umwana wanje ntabwo umwana wanje ari nk'ifrizone urumva ntamva rugande mufumbira ni imibereho myiza turi kurya twese bikagera ku nzoka twarya bikagera ku mubiri nibyo byabaye rero ubikesha nde ubikesha iki umva nkubwira uwo kubikesha we navuga nka babiri gusa ariko namwe murimo da nasaba murimo umuntu wa mbere mbikesha ni imana kuko imana yo mwijuru imana rurema imana rugira niyitanga ubwenge kandi bibiri ubwayo iravuga ngo ni mu bwenge nzabareka aho kurekwa ni imana rero ugomba kumenya ubwenge kuko Imana yakuretse watakara nyuma yuko Imana itanga ubwenge niyo mpamvu habayeho kumenya neza yuko hariho n'abantu yaremye bafite ubwenge bashobora kuba bagira ibyo bamfasha narangiza nkagira icyo ngeraho nicyo cyabaye rero mu muntu wa kabiri nshimira ni wa muganga wamfashije kubona amafuti umugore wanjye ahoramo noneho bintera kumugeraho umugore wanjye nawe bimutera kwihana kuticuza uyu munsi umugore wanjye yabaye muzima ariko ari kibazo nanubu mfitiye amatsiko ndashaka kukubaza umugore wawe cyangwa muganga uriya muganga bajya bavuga ko hari abaganga b'abatubuzi niki cyatumye umwizera ukavuga ati reka mpamagara uriya muganga nibyo yakweretse koko nanjye ubwanjye ndahagarara nk'uko namubaje nti se turasaba imodoka igihari wowe niki cyatumye umwizera cyane ubu none ukaba uri no kumusingiza nawe ari uwa kabiri ku mana ya ntabwo ndi kumusingiza ubundi basingiza Imana gusa agiye nakubwiye ko bibiri ivuga ko ni mu bwenge izabareka niko Imana ivuga rero mu bwenge Imana yaduhaye nibwo bwanteye guhaguruka ndakurikirana kuko nagiye numva abantu benshi hari ahantu hano mu mujyi wa Kigali hagera kuri hatatu nigeze kumva ngo umugore ngo yaciye umugabo inyuma ngo baranyije ngo barafatana aho hantu numvise hagera kuri hatatu niho hanteye gushakisha ndavuga kuko nabonaga umugore wanjye yarabaye ruharwa n'abamubonye cyagiye bwa mbere tuganira ntabwo ngiye nabibonaga erega uriya umugore wanjye wabonye ukuntu twamusanze n'imyenda yari yambaye ya myenda ni indaya ntagira ya myenda se wari uzi ko ayifite cyangwa yavaga mu rugo wapi ntagira ya myenda igera iwanjye ntagira ya myenda yageraga iwanjye ni ukuvuga iriya myenda yarasohokaga akayifatira hanze yagaruka akaza yahindutse urumva iriya myenda rero ntiyageraga iwanjye kugira ngo rero mubone byari byaranyobeye abantu bakaza kumbwira ati umugore wawe abamubonye mu kabari abamubonye ahandi hantu bakambwira ati umugore wawe niwe tubonye asohoka umugore niwe tubonye wasinde ahangaha kugenda agwagwana simbyemere kuko ngiye singenda mu tubari cyane n'ubu ngubu ndeba ntangiye kujya njyamo kugira ngo umugore wanjye amuhe icyo akwiye kuko naje gusanga kutajyamo kwanjye nibyo byamuraruye agahura n'abajyayo bakamurarurirayo nafashe umwanzuro ngiye nzajya nza nigura aka gafanta nigure n'iki giti nibe na ngombwa nawe muzane tubisangire abinywere aho ngaho cyane ko inzoga zo yaranaziritse ariko nashaka ko tuzahura basi mwasohotse ukampamagara basi nkaza nkabaganiriza amwasohokeye jyewe nkabasanga nkareba ntuzamuzamurimo urumva ushaka se kutwicaza ushaka kutwicaza se cyangwa uzadutungura twicaje zabatungura mwije niki wavuga kuri uriya muganga waravuze ngo ubushize ngo uzamuhe inka kimwe mu byo navuga kuri uriya muganga akwiye gushimirwa kandi igihe mu cyo nanabwira abantu bakurikiye sawa show nuko abaganga bariho abaganga bariho ngo wabibonye ngo abantu batungwe icyo uravuga ngo utumushakishe narabibonye nyine nanjye bintera guperereza buranaganire n'umwe mu bagabo byabayeho wabikoze kugira ngo umugore we amukosore tuganiriye niwe wandangiye uriya muganga ambwira ati hari umuntu nzi ajya akora ibitangaza navuga ntibimeze bite ambwira ati nimba umugore wajya guca inyuma yazamuburukira ahantu ukahamusanga atahavuye n'ikirenge atagitsimbuye noneho bigiye kuba ibitangaza jyewe wabonye ko nasanze yamuburukiye mu modoka mu modoka no muri roge aburuka imodoka aburuka n'abayirimo nicyo cyabaye rero uriya muganga nahise mwemera ku buryo namwemereye inka rwose ubu ndimo ndayitegura vuba aha ngaha ndayijyana ubu uzajya kumuhinga nzajya kumuhinga none se erega abo gushimira uba ugomba kubashimira
umuntu kandi wakugire neza ugomba kumwitura uretse kumuco wacitse ariko wa muganga yankoreye ikintu kirenza amafaranga namuhaye ako se ndeka nkubaze ikibazo cy'amatsiko hari nk'abantu bashaka kuba yendura rugero bari nko hanze yende tuvuge bari muri Amerika bari muri Canada bari mu bihugu bigiye bitandukanye yende njya nkwibarize nkawo wabigize wowe n'iki kizere waba akururiya muntu wende tuvuye kuri ya muganga kubera ko ari we mwahuye abandi ntubazi tuvuye kuri mwahuye kandi tuzi ko harimo nabandi bagiye babatubuzi babamo nabeki ibyo badashoboye wowe biheru hamwe reka kasharimbe muretse ndabona ari warimo mpamagara nta kibazo ndamuvugisha ndamubwira kari we nubundi wari wanguye aho nkuko cyo tugwaho turabimenyere tumaze kwimenyera kimwe mu buhamya naho abantu bakurikiye sawa sho nuko bamenya ko abaganga babasha gufasha abantu bahari kandi bashoboye icyakabiri nuko ntagari bose ntagari bose cyane cyane ko ariko rekane no kuvuga ngo ni bose cyasi bose kuko jewe niba navaho n'Imana wo yanyoboyeho niwe wamfashije ubwo abandi batubura ro simbazi nuwakenera kumbaza uriya muganga niwe namubwira kuko niwe nabonye bya batangira ubuhamya kubera ko ari wowe wagezeho niwe nabonye cyo yamfashije ubwo abandi ntarabona simbazi uriya rero nzi nagira ngo ngira bakurikiye sawa sho mwese akurikije sawa sho mumenye neza ko hari umuganga ushoboye ukuvuga buretse gato kimuso niwe umugore wa yarakunaniye cyangwa wa mugore we niwe umugabo wa yarakunaniye muganga arahari ntago bitangaza ko ari ukubafatanisha gusa ngo basange bafatanye afite inzira nyinshi yabikoramo muri kije cyo giye twaganiriye gihe wanje ni kuri aya munyeretse ariko nawe afite uko yagukemurira ibyiwawe akagufasha ukabigeraho kimwe cyo ashoboye byose ngo abantu niwe kubyara papa ni design hari abantu bashobora kumva turi kuganira gutya bakajya ngo turi kumwamamaza cyati kumwamamariza gyewe icyo ndi kuvuga ndiye turi kuganira nkawe wewe wigereye ku giti cyawe nuhamye byawe yewe gyewe ntago ndi kumwamamariza ariko kandi nana mwamamariza nshingiye ku byo yankoreye nshingiye ku kintu yankoreye kuko gyewe nganira nawe yambwiye ibintu byinshi ashoboye muri byinshi yarashoboye mubwira kimwe nshakamo cyona n'inkeneye kwa rukubona umugore wanje ibyo bambira kuko nibyo abibamo birangira musanzemo ubwo rero kintu nagira ngira abantu bakurikiye sawa sho najya mbabwire neza bamenyeye neza yuko hari ha baganga n'abatubuzi babaho n'ababeshya abantu babaho ariko gihe twahuye yambwije ukuri uwo ngo rero niwe nababwira uwo ngo ni wabakeneye kugeraho byanze bikunze mwebwe kuri sawa sho ndaza kubaha nimero ziwe kuko genda zifite ubwo namwe uzajya mushaka ajya ca kuri sawa sho cyangwa kuri sinabonye kuri YouTube yanyu kuri televiziyo yanyu habaho telefone zanyu ziba ubwo bazajya babahamagara bamubabaza ni ubwo ni murakira hize nibyo byiza bajye bamwihamagarira ubwo kuko mwebwe ndi buzibahe ni yabaho uburenganzira bwo kumushyira public muri rusange mwebwe abari mwebwe muzishyiraho abari mwe muzitanga none ashaka kuze kumuhamagara uri inyuma ya kamera ni yakwemera kuzishyiraho ugaruke uzibwira abantu nta kibazo ariko jyewe ndababwira ko ashoboye ndababwira ibintu nabonye akora nawe umukeneye umugane ngo umugabo wawe ngo yabaye uruzerero umugore wawe yabaye uruzerero ngo umwana yarabananiye mu rugo ntaba mu rugo ngo yabaye mayibo kada mbonye ibintu byakwemeje nawe mba nkubwire reka twikomeze mu buzima busanzwe bwa buri munsi madamu wamusize mu rugo ejo mune twaje dusanga yagiye gusenga waramuhinduye pe waramuhinduye natwe biradushimisha cyane arije namuhinduye ahubwo nibyo ndi nakubwiye ngo bibirava ni mu burubwenye nzabareka yahinduwe n'Imana nyuma yuko hari n'abantu bashaka kwibaza ngo ari kujya gusenga cyari kugira ibindi bintu ajyamo kubera gutinya ibyamubayeho ariko siko kuri akabaye icwende ntikoga umuntu uri bupfe niyo wamuramiza amata y'ikivuguto cyangwa icyushyu cyanze bikunze arapfa urumva rero nkurikije ukuntu mbona umugore wanjye yarahindutse pe yarahindutse byanyabyo hahandi ubu ngubu niyo yambwira ngo agiye nko muri Amerika nta mfite icyizere cyose cy'uko mfite umugore wanjye ababyumva bashobora guhita bavuga ati natinya ko bakongera kumuzirikira oya ntago ariko biriya byabaye kiriya gihe uyu munsi none umugore wanjye yarahindutse n'ubu ngubu nje gufata akantu hano musize mu rugo arimo atunganya twatunganya wari ugiye gutuma mbivuga nta kibazo ariko nabona no kuguhamagara ahubwo yongeye kuguhamagara nyamara negura nyine arimo arambaza buriya nimba yarangije mwitabe nta kibazo cyareka nze mubwire ko ngiye kujya kumureba nta kibazo abakunzi ba sasa murabizi gahunda ni yanini ni bucece mu gace tugenda tubageza amakuru agiye atandukanye ntugire ikibazo ahindi bo nganira n'abantu bo kuri sawa bari bantunguye bansanga nyine ahantu nindimo nifatira agafanta
urero twahitirimo tuvugana na Sheri nari mbabwiye yuko nyine ngo seze mu rugo ariko twanapanze ko ngiye kuguhamagara ukansanga hano ubwo rero ntugira ikibazo ariko humura nagowe ba muri bwicarane nabo nuko nyine birancitse nisanga nabivuze yewe yagana nyine nakonde ndaje yagize kaze babivuze urumva nyine bibayeho. So rero ndagira mbabwire abantu badukurikiye niba hari umuryango usigari muzima mu bacu muryango wacu babaye intangarugero abaturanye bose basigaye baza ngo bagiye kureba umuryango muzima ngo bagiye kureba umuryango wo kwitaho mbese abantu bose barahuruye rero kandi koko nawe ariwe wahururakira umugore arugeze ku rwego nk'urwanjye agezeho kubona yahindukiye agakinyera ibitenge bibiri asibye agashyira iribaya ryayo cyangwa agaheka umwana agafata n'ingobyi agafunga rwose agafata umutaka w'umwana agafata inzira akajya mu nzu y'Imana kubwira Imana ngo ndagushimira ko wangaruye mu rugo rwanjye kiba ari ikintu gikomeye rero ubukizere ni cyose mu muryango twese tumeze neza nawe aho uzongera kumubona cyaje uravuga ngo cyaje mwamusanze mu rugo buno ni umubonye wakumirwa yabaye icyuma n'icyuki n'igihe umuranga avani nahazanye umugore abantu bo mukongere saba saba ndagira ngo namwe mbabwire muganga yaramfashije nyine uyu munsi wa none ndamushimira ariko cyane cyane ndashimira Imana yanampuje nawe yanampuje nawe reka dusaze ikiganiro cyacu tukureke ukomeze usemera gafata cyangwa ujye mu byo warugiyemo n'ubundi ndabizi uri mu kazi manje kugufatisha ntabwo biba byoroshye ubundi ugira iki wenda nk'amagambo abiri wabwira ku bantu bafite ingozi imeze kuri abagore bacana nyuma n'abagabo abagabo bacana nyuma n'abagore babo ugiye cyoga dusoza n'ikiganiro cyacu ikintu nagira ngo mbabwire ndashimira Imana yuko ibyabaye ku rugo rwanjye ari inyigisho rusange buri umugabo z'ubwenge hari cyo yize umugore uzubwenge nayo hari icyo yize noneho icyo navugaga ko nshimira abantu batatu Imana nura muganga ndetse na sawa sawa nuko mwabaye imbarutso yo kugira ngo nibura nihagira n'abandi bayibona bibigishe nagiye na buriya nanjye naje kureba kuri channel yanyu ndeba mu makoment yagiye yaza harimo inyigisho harimo impuguro abantu bahabande harimo ibyo bagenda babwira icyo rero nagira ngo mvuge namwe ndabashimira ko mwabaye umuyoboro mwiza wo kugira ngo mugire icyo mwigisha abanyarwanda ntago ngutumira ngo uzundebere ibyambayeho ntago natekereza ko byazabisoma ariko uyu munsi wa none byabaye isomo abantu benshi biri kubarinda nagira ngo mbwire abantu bankurikiye nk'umuryango wanjye mbabwire yuko guca inyuma uwo mwashakanye n'icyaha kibi yaba uri umugore yaba uri umugabo guca inyuma uwo mwashakanye n'icyaha kibi noneho kugeza ku rwego utagitaha iwawe kugeza ku rwego wataye urugo kugeza ku rwego utakimenya ko abana bakeneye ishuri urwego utakimenya ko abana bakeneye ibyo kurya mu rugo urwego utakimenya ko abana bakeneye imyambaro cyangwa umugore akeneye imyambaro hari n'amakuru mfite ko yego ufite akazi kenshi kajya gatandukanye ariko hari n'amakuru mfite kuri na MC sinzi ngiye amakuru nayo nagiye menya yo inyuma yuko duhurira muri cya kiganiro nyine dukora biriya kandi MC ayobora ubukwe nyangwe n'abantu badukurikiye yenda bazakubona muri MC birashoboka abantu nyine bareba cyane bagera no kumbuga cyane no kumbuga no kuri YouTube nanye mfite agacano gato yakitwa MC Peter TV kabaho habaye ibintu by'ubukwe bijyanye n'ururimi n'umuco byigisha abantu njyewe rero bisanzwe mu misango nyarwanda mu kazi ngira inyuma yako nkora n'imirimo y'ubukwe mu bukwe ubukwe buriya ndi umusangizo w'amagambo nyobora ubukwe iyo nayoboye ubukwe abantu barishima nzi kuyobora ubukwe bien nange mbyiyiziho oya buriya ntabwo ari byo ngo umusore utirare ntarongore inkumi oya utaniyemeye nta wakwemera nzi neza ko nzi kuyobora ubukwe ababishaka baze kujya kuri MC Peter TV bafungure barebe ubukwe nyobora ubukwe burimo n'abaminisitiri nkayobora ubukwe burimo abantu batandukanye bazareba si ibyo gusa kuba umusangizo w'amagambo nkora no kuba umusangwa mukuru cyangwa umukwe mukuru waba ufite umwana w'umukobwa ufite umwana w'umukobwa umaze gukura ugeze igihe yabonye umusheri ugakenera umusaza uza kugutangira umwana w'umukobwa ni jyewe MC Peter nibyo nkora ushobora no kuba n'impanuro ku byo wahuye nabyo nawe ukaba urumva nyine hari ibikomere hari ibyo umuntu aba yaragiye ahura nabyo iyo ngeze umugisha wo kubona umuntu uje kunsaba kumubera nk'umusaza ngo njye kumusabira umugeni ari nk'umusore ngira n'umwanya wo kwicara tukaganira nawe nkamubwira uko ingo zubakwa kandi nkanamwigisha kwihangana ntabwo ari bose yabasha kubabarira umugore nk'akurana babariye uwanjye wapi benshi ahita avuga ko yahita yigendera yahita mutaka musenda ariko umenyana n'umugore cyangwa n'umugabo wawe mwamenyanye muri bakuru leta yacu yemera ko abantu basezerana bafite imyaka 21 mbere ya 21 yari nta bantu bari baziranye igikenewe rero ni icyizere ni ukugirana icyizere noneho no kuganiriza uwo muri kumwe noneho ukanamwemeza ariko
akigera mu rugo wawe ukamwemeza umwemereje akeya ukamwemereje ibyo akeneye serivisi ashaka kuri wowe ukazimuha neza noneho agahurwa babandi bose akavuga ati ntacyo naburiye mu rugo rwanjye yaje rakagira cyabura n'uriya mugore wanjye buriya tuganira nange buratuganira nubwo nijya mufatiye mu ikosa hari byo nasanze nasanze nange hari amakosa nari mfite hari amakosa nisanganye turicara turaganira dusabana imbabazi niyo mpamvu uyu munsi none twubatse urugo ruzima rero mu kubaye musi byo ngira inama abantu ngiye kuyoborera makwe iyo ngiye kumushyingira ari giye ugiye kumusabira umugeni cyangwa ari giye ugiye kumushyingira ari nk'umukobwa bansabye kujya gutanga hari inama mbanza kuba nkababwira uko urugo rwubakwa n'inama urugo rwubakwa no gusenga urugo rwubakwa no kwihangana hari byinshi mbanza kuganira nabo rero banyarukire kuri MC Peter TV barebe nyine zimwe mu nama barazisangayo izo badasangayo nimero yangira haba bampamagare cyangwa n'uwe nayibabwira niki babwire yibwe kuko hari umuntu ushobora kuvuga ati Peter bitewe n'ukuntu ari umwana mwiza cyangwa bitewe n'ukuntu yihanganye nawe reka tumenye tumuvugisha n'uwo rego ushobora kuguhamagara akugisha ni inama tare ya yamamagara nimero yanjye ni 0 7 8 15 2 6 9 iyo ni nayo nimero nkoresha no kuri WhatsApp niyo nimero nkoresha mpamagarwa cyangwa nitaba iyo niyo nimero nkoresha muri byose uwanshaka yampamagara kuri iyo namugira inama gusa nyine kubijyanye no kubaye musi cyane iyo byo ku musaza umukwe mukuru cyangwa umusangwa mukuru bisaba kumvugisha cyane ko muri agenda yanjye muri telefone yanjye agenda irimo amasamu di menshi abari afishe ngo bisaba rero ko tuvugana n'umuntu mbere kugira ngo ndebe umwanya nkamenya n'ubukwe bwiwe nkamugira inama murakoze urakoze cyane reka mbabwire ngo akaryoshye ni gahora mwitama n'ubundi tuzakomeza tuganire nagira ngo mukuri subscribe mujye mubasha gukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye Peter wakoze cyane kuba tuganirije ugafata umwanya wawe ukatuganiza uri kwirira cyangwa yeze hano mu byawe ukaduha umwanya wawe undi ubumbihirije ariko ntacyo ya abanyarwanda bakeneye kwigishwa bakeneye no kumenya nibi kuriya kujya babana yamenye nshimiye yuko abanyarwanda bakeneye kwiga kandi iyo umuntu yize neza aba umunyabwenge umuntu wize neza aba umunyabwenge wakoze cyane neka mbabwire ngo gahunda ni yayindi ni bucece mu gace dutema dukokora kiroso subscribe share and comment ciao